Itariki makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa cumi n'abiri mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri ni ikiganiro Sport House n'amakuru abagezweho muri aka kanya agezweho n'ayahe Eritier Nzinga Luvumbu umukongomani warukutse mu gihugu cya Congo Kinshasa akaba amaze gusesekara ku kibuga cy'indege i Kanombe akaba rero aje muri ekipe ya Rayon Sport ku isaha ya 12:45 nibwo ageze ku kibuga cy'indege cyahari ya Kanombe yakiriwe n'abareyo benshi hakaba hategejwe rero n'uwitwa Youssef Alab ushobora guturuka mu gihugu cya Maroc abi n'amakuru tugiye kuba tuganiraho yaragezwe muri kano kanya y'umukinnyi mushya ugomba kuba joininga muri ekipe ya Rayon Sport akaba agomba gukina muri phase retour si byo gusa kandi turagana no kuri ekipe ya APR FC uwitwa Flora Ibenge Ikwanga n'umutoza w'umukongomani utoza mu gihugu cya Sudani ikipe ya Al Merrikh n'umutoza rero uhembwa 55,000 by'amadolari ku kwezi arahakana ibiganiro n'ikipe ya APR FC cyane ko byabiriwe byandikwa umunyamakuru bigiye bitandukanye byandika amakuru y'imikino hano mu Rwanda ibi rero bije nyuma yaho ikipe ya APR FC itangaje ko umwaka utaha ishobora gukoresha abakinnyi b'abanyamahanga mu mikino nyafurika tubaza kuganira muri rusange ku kiganiro chairman w'ikipe ya APR FC Mubaraka Muganga yagiranye n'itangazamakuru ubwo bamaraga gushyira n'ikipe ya Etincelles ku munsi muri weekend ishize birumvikana hanyuma si ibyo nyine tubazana guca ku mugabane w'u Buraya cyane aho turaza kwibanda kuri English Premier League and Boxing Day yari yakomezaga umunsi wayo wa 16 wa shampiyona ikipe ya Manchester United ikaba yatsinze ibitego 3 ku busa itsinda ikipe ya Nottingham Forest ari naka ikipe ya Chelsea yatsindaga ibitego 2 ku busa kuri uno mugoroba wa Manchester City yamanuka mu kibuga n'andi makuru menshi cyane yajyanye na Amerika tuyo hari ku mugabane w'Iburayi uwitwa Gapko ategerejwe hari ya Imasa Side hari akabisa kukagezi ka Masaid muri ekipe ya Liverpool agakora test medicale n'andi makuru menshi cyane rero twabateguriye mugiye kuba mugezweho nanjye set 6 kumwe na mugenzi wanjye Mugisha Ive unasema ibaba ibintu byose ni umutekano meze fresh cyane ubundi iyo meze neza cyane itambaza n'abantu dukurikiye mumeze neza ngo mumeze mte abantu muri mu bavuga gute ngo mumeze mte ubona nta kintu ufite ariko ubundi iyo umuntu ari mu mujyi ari mu mujyi ngo mumeze mte ngo mwabuze dusuza abantu bose rero bari mu mujyi abantu bari hirya no hino tubatere yambo dusuza abareyo bose barangije shampiyona bihebye bakaba batangiye mu by'ukuri batangiye kunezererwa nyuma uko bakiriye Ruvumbu Etienne Nzinga yakiriwe amaze no gusinya yakiriwe nk'umwami ageze i Nazareti ngo yasasiwe ibishura ese bwa aracyari mura nicyo twibaza ariko ikingenzi nuko yaje aho duheruka yari umukinnyi mwiza kandi yakiriwe ariko gataho ngaho n'imvura mu mujyi wa Kigali imeze nabi uyu munsi umuntu udafite umuntu ufite imodoka araba ameze neza cyane déplacement mu mugenda gutuma tw'uduhuma biraza ko ari uyu munsi umuntu ufite imodoka rwose mise tukoro ziraba nyinshi cyane yes kuko birakorera abantu bameze neza cyane biteguye gusoza umwaka neza tariki 28 abantu bari muri mudu ese intego wari wihaye wabona wazigezeho ra hari abantu nakari navugishije bakambwira bati byarutwaga naho ntari no kwihindega kuko ndabona nta na kimwe cya kabiri cyaza nta kintu kimwe nshinje imana byose tayari oya atari no muri za principe zo kuvuga ngo awudira manuka atari ibyo byo kuvuga ngo za ari yo kuvuga ngo za principe ngo za principe zanjye zo kuvuga ngo mu bibi no mu byiza cyangwa se ibyo duce tegekwa n'ubuzima ngiye nacyo nshinje imana kabisa nta na kimwe ngiye nshimye imana rwose awudira manuka ntabwo tuzongera kuza rwose hano dutega ibintu by'ubumuntu tayari 2023 oya ibintu ni sawa cyane yes hanyuma reka dutangire yive duhere kuri ekipe ya APR urabizi ko ku munsi w'ejo twagiye tutayivuzeho tutayiganiye kuko hano tuganira ku mikino ntabwo ari uguca ku nkuru wirukanka kuko hari amakuru menshi cyane no ekipe isigaye itanga urajya bavuga ngo ekipe ya gisirikare ngo kubona amakuru yayo niba ari uko wenda isigaye ikoresha n'abasivili amakuru akajya hanze niba ariko n'ubundi amakuru agomba kujya hanze kuko amakuru ya ekipe ntabwo ari ayo kujya kubika muri ofisi abagenewe asigaye ajya hanze n'ayahe atarajyaga hanze n'ayahe nicyo kintu nshaka kwibaza ko numvirisha abantu mwese muri rusange abantu benshi bari kuvuga ko amakuru ya APR asigaye ajya hanze ahubwo njye nkibaza ayajyaga hanze yari ayahe ayagiye hanze atarajyaga hanze n'ubwo amaze mubaze uwitwa Manzi Thierry uwitwa Djabel
uwitwa Mutsinzi Ange, uwitwa Olivier Niyonzima Sefu, abo bakinnyi bane bari batanu baberekana Kicukiro. Ibyo bintu hari umuntu ari ubizi ko abo bakinnyi batanu bari buze kwerekana. Ape yagiye kugura Jabel, imugura imunyujije muri Gor Mahia. Abantu batazi ibyo ari byo babaratunguwe. Ariko bisigaye bivuga ngo wape ari gucya nagurya ubuse yamunyujije muri Gor Mahia. Eh, yamuza yabye yabivuga eh ubikoze iramutse ikoze deal nk'iyo yakoze. Ariko hari igihe byavuzwe ati nyamara nyamara murebe. Ariko iyo igihe byavuzwe birangira bibaye tayari. Anyway, reka tubane twumveho gato ikiganiro cya hari ikibazo cyabayeho cy'uwitwa hari divorce gatanya ya Adile Radi Mohamed hamwe na Pele bari bamaranye imyaka itatu. Gatanya se yaciyemo nyine yo gatanya niyo urabizi ko kuva kino kibazo cyabaho twari tutarumva umuyobozi wa Pele agikomoza abivugaho. Eh, niyo mpamvu yes biri official avuga ikibazo cyagenze gute bimeze bite Pele yabyitwaramo gute noneho tuze nyuma yaho. Ubwo ni ibice bibiri turabanza twumva hagati ya APR na Adile uko byagenze sibyo urugendo rwabo nuko ubuyobozi ubivuga na position y'ubuyobozi then nyuma utaza kujya kucya abanyamahanga mu rwego rwo kugira ngo tugire icyo tubivugaho natwe kuko ntabwo twagize icyo tubivugaho. Yes, kandi ntabwo tubaza kuvuga ku bintu abadukurikiye batabanje kwiyumvira umuyobozi yavuze iki uyakumva impande zose zifite biba ari byiza cyane. Yes, atwaye twumve rero chairman w'ikipe ya APRFC ibyo yatangaje kubijyanye n'imibanire ya APR ndetse n'umutoza kuva ageze mu Rwanda kugeza batandukanye then turagaruka dukomeza kugana kuri ino kipe ya APRFC. Yes, nguwo rero umuyobozi w'ikipe ya APRFC yivugira ngo arabivuze guhera ku ntangiriro urugendo rwa Adile aza mu Rwanda APR imufata nk'umutoza ikamutoranya bagakorana ejo bundi bikagiraho bamuha n'indi myaka ibiri ndetse yanakomoje ku bijyanye n'ibihe bagiranye byiza n'ibibi ndetse n'ibijyanye n'uburyo bamufashije mu gihe yari amerewe nabi kafite amwemerera kuba yatoza ari sans papier bakamufasha kwiga akabona ni byinshi cyane yasobanuye abantu bari bakeneye kumenya position ya APR ariko n'undi aravuga ko bategereje umwanzuro kuko urubanza ntabwo rukiri mu biganza byabo. Ngira ngo yenda yagejeje kwivugaho kugira ngo abantu nyine anatanga n'umucyo ku icyo kibazo cy'uburyo babifata n'uburyo babibona. Eh, gusa ikiri cyo niba ari kumutoza umutoza Adile ngira ngo ni kenshi abantu bagiye bibaza ku buryo ari kwitwara cyane cyane hanze y'ikibuga. Umutoza mwiza yagaragaje koko afite ubushobozi buriya nibyo koko umuntu ashobora kuba yarize ariko akaba afite n'impano cyangwa atarize akaba afite n'impano. Iyo ufite impano bikaba byiza ko wiga seti biba akarusho ariko iyo wize udafite impano hari ahantu bitaba byiza cyane. Byagaragara ko Adile mu mitoreze n'uburyo APR yari yaragerageje kuzamura abakinnyi bayo ku rwego bitewe n'aho yabere baragiye baturuka benshi bitewe n'ikipe yari amaze gutakaza abakinnyi bakomeye nka Basef amaze gutakaza a defense yose bamusinze Ange urumva ibyo byose byari ibintu bizabishobora abantu babo bati APR ishobora kujya gusubira inyuma ariko APR ikomeza muri wa mujyo abakinnyi bagomeza gukina neza kugeza igihe hazemo ibibazo. Ariko buri muntu wese nubwo ikipe yitwaraga neza byaragaragara ko APR ari ikintu yasakrifiye. Yari yasakrifiye cya kintu cyo kuvuga ngo twebwe APR dukora dutya. Hari discipline dusaba urumva. Hari uburyo umuntu uri muri APR yitwara. Adile yari umuntu hanze y'ikibuga ashobora kuvurungatanya ibintu byose. Ibintu byose ugasanga mu banyamakuru afite abantu yitwaraho avuga ko batitwara neza ibyo bundi ni ibintu bitakaba ari byiza cyane cyane byica umwuka wawe hagati y'ibiri hanze kuko ibiri hanze noneho bikagaruka muri ekipe kuko niba ugiranye ikibazo n'abanyamakuru seti abanyamakuru bazatangira kukuvuga nabi niba batangira kukuvuga nabi ikipe yawe nayo itangire kubyururiraho. Ariko aho byahereye aho byaje kubera bibi wenda abanyamakuru byagendaga gutyo ariko agatsinda umusaruro akawutanga ariko aho byaje kubera bibi nuko no mu kibuga buriya twe tureba mu kibuga no mu kibuga umusaruro warabuze biturutse kuri ya mikino mpuzamahanga umusaruro urabura Bugesera ziramutera atangira gushwana n'abakinnyi be rero iyo batangiye gushwana n'abakinnyi bawe kaba kabaye ni naho navuga ngo divorce yatangiriye ya APR kuko APR yari ihanganye gushwana n'abanyamakuru APR yavuga ati nushaka kubashwanya gusa nyine yari yasakrifiye yaratanze igitambo cy'uburyo cya discipline ku muntu ari wese uri muri APR ku basifuzi ku baki Adile byose byo ukora nta kibazo ariko niba utsinzwe ukaba utangiye gushwana na ba Jabel n'abakinnyi bagenzi babo navuga ko abakinnyi bakugambanira
ukaba n'abayobozi ba utabumvira uko bivuga ko imonastiri byabereyeyo bavuga ko atumviye abayobozi inama bamugiriye kaba tari murumvikana n'abayobozi abakinnyi aho ngaho niho umubano wa Pele na Adili wapfiriye bikaba bigeze naho bigeze ubu ngubu niho byapfiriye ariko mbere yuko bipfa byaragaragaraga ko bizapfa okay ubundi iyo ushaka kureba ikintu neza ubanza gukibaza mu itangiriro ryacyo ukibaza ibintu bizarangira ryari ese bizarangira gute nje yenda nako twabihariye yenda tutari turi kwivuga wenda n'ikigano hano cyakitaratangira ariko buri muntu wese arebona nige twatage twarabivuze turavuga ati Adili uburyo arimo aritwara bizarangira rangira narabivuze ndabanga ngo uya Adili si umutoza wa pe bite nuko ari kwitwara biragaragara ko atakiri ku rwego rwo gutoza pe ashobora kuba ari umutoza mwiza ariko ya discipline ubundi bira bintu yakoraga imbere ya nimo kuvuga ngo byabaga byavuye imbere bikaje inyuma nako niba abashije gukora ibintu hanze y'ikibuga ibyo akora n'imbere muri dressing room nibyisha ahubwo yenda bakinnyi be bari bamaze imyaka myinshi babyihanganira so rero nubwo bari abana akenshi abana barumvira ariko umwana ushobora kumukanga cyane akagira no akamenyera inkoni za akajya kuvuga ati mubita nubundi ni hahandi kanarire niba wirukanka n'umuntu ngo ubwoba bwashira akagira gute umuntu arakugarukana ehe nuko byagenze rero muri ape baravuga ngo wirukanka n'imbwa cyane kuko mbaye ko ntambira imaho ngaho wirukanka ikintu cyose urumva ariko umugani umugani kandi nakandi twatwa ariko ngo Adili affaire ya Adili ndetse na mariage ngo divorce nuko yagenze bagomba gutandukana bakanabyibagirwa yanga ariko cyabanza byumvise bara muri hiye bamugize cyabanza byumvise kagakizemo ati murabizi ko bana muri imbye sans papier bati nta nta byangombwa agira tukabyihanganira tukamwishyurira ishuri muri covid ibintu byose atari ko no kubyarangiye nuko nyine bigomba kurangira nta kundi oya bigomba no kurangira kuko aperi aperi yavutse adira dahari niyo yaba yaravutse adahari aperi kene insinzi kene no gukomeza yisanzwe kandi izahoraho izahoraho so rero kutandukana ni ibintu bisanzwe ariko none uburyo mwatandukanyemo nabwo nicyo kirebwa ese mwatandukanye neza ahubwo dore kosa yenda APR igomba kwigira muri bino bintu Adili byaragaragara yuko amaze gusumba igitsure cya APR kandi baramuhaye imyaka ibiri iyo myaka nyine bamwongera imyaka ibiri niho bakoreye ikosa kuko nyuma yo kandi cyama navuze ati twaye twamuhaye n'imyaka ibiri kugira ngo atuze ntabwo tuza yumva ko ari muri projet ayo bya projet karakteri ni iki ni ikintu kikuri mu maraso udashobora kudahinduka kidahinduka yego aperi yari kwemerezo karakteri imbe za Adili ikazihanganira ikirukana abakinnyi bayo hanyuma igasigarana na Adili kandi ibyo ntabwo bibaho ariko yarabirukanye benshi basefuse nibagiye bimaze kugora ko bagendeye ubusa reka noneho tujya ku ngingo ya kabiri ni umuntu umwe yasobanuye kujyanye n'abanyamahanga ngira ngo chairman wa aperi hari ikintu yaravuze avuga ati ikintu bita abanyamahanga nimuzongeye kukimbaza ati bazaza ntakiri hano ariko ari umuntu twatwicanye arambwiye ati rega yane bazakubekerega ati inzego ziyarutana kandi buriya icyemezo gishobora guturuka hejuru ntabwo yagira icyo agihinduraho so hari icyo yakivuzeho rero reka Jojo aduhe iyo jwi rye twumve umuntu umwe avuga ku bijyanye n'abanyamahanga byasabwe cyane byaririmbwe bimaze kuba indirimbo y'igitero kimwe idahinduka n'uko gishobora kuba kigiye guhinduka reka twumve chairman w'ikipe ya PFC mu muntu umwe icyo yavuze ku bijyanye no kuba ino kipe yazana umunyamahanga umwe cyangwa se babiri ariko ikaba yabazana yes nyira ngo icyo nicyo cyari gice cy'ingenzi ive icyo kuvuga ku bijyanye n'abanyamahanga icyo yatangaje ngira ngo yarabivuze avuga ati batangire barambagize twenda abafana expectations zireke kuba nyinshi atumutoza natubwiye ati dukeneye karindwi mwataka nimero 9 cyangwa se niho tuzashaka ahanda kongera akavuga ati tuzabakoresha amarushanwa mpuzamahanga n'idutsindwa tubare kure ese no kwibaza bazaza baje gukina confederation cyangwa champions league APR nivamo itibirukana cyane ko Mubaraka avuga ko batabaza nabaje gukina champion y'u Rwanda wowe kuri icyo gitekerezo cyangwa se kubijyanye na no murongo ubuyobozi atanze wabivugaho iki je rero nako nyamaka nago nenga igitekerezo cyape cyo gukinisha abanyarwanda nenga uburyo yenda gikorwamo sibyo ntabwo nenga igitekerezo cyo kuzana abanyamahanga nenga uburyo gikozwemo ibintu byose no uburyo byakozwemo nuko uvuga ngo abanyamahanga ushobora kubazana ibyo yaravuze byo ni byiza yenda abafana APR banyote wenda kubona bite n'ibintu twinshyizemo runaka twumvaga izina runaka ubu nta zina rishyashya tucyumva niyo bagiye gukora recruitment ni babakinye n'ubundi usanga tuzi bari aho okay abafana bo kumaranga mutima bahagije
ariko hari ikintu kijyanye no kuvuga ngo ese ibintu uburyo bivuze muko byumva ntabwo ubundi bibaho ntabwo bishoboka none se umunyabiraka uzakina Champions League ugahita umwirukana azasinya amezi atandatu uzaba mukuye hese azasinya amezi abiri se none se nasinya tuvuge niba ari umunyabiraka uzakina Champions League uzamuzana muri Champions League azaramenyana na bagenzi azagukinira iki se none se no kubazana umwaka umwe bikanga wende bagakunda ukurikiye eh ushobora no kuba no kuvuga ngo APR kigomba gukora ni kimwe nukwerurika avuga ati twegeye tujye gukinisha abanyamahanga nta kindi ibintu byo guca ku ruhande ngo bazaza ngo nibageramo hanyuma ngo nibyanga ngo tubirukane ngo nituvamo mu gikombe cya Afrika no ibyo ntabwo bishoboka ntabwo hari umupira w'amaguru ubwo bucanshuro sinzi ahantu ubwo ahubwo yende cyane nakwemera ni ukuvuga ngo twe tujye kuzana abanyamahanga cyangwa se ndakanavuga ati tujye kugerageza wenda mu myaka ibiri cyangwa itatu nibyanga tuzongera dusubira kuri gakondo yacu twe tujye kubazana nibyanga tuzabona ko ya politike dusubiyemo n'ubundi idakunze dusubira ariko nanone niba ugiye gukora ikintu gikore neza nibyo nawe mvuga ngo iyi politike y'abanyarwanda yego gutsindwa birumvikana champion yacu nitwemera kutwaneza mu Champions League ariko nanone hari iki ya kipe wagerageje kwitegura gute wakoze ibishoboka byose APR nibyo mu Rwanda yitegurira champion nawe utabibona ni ikipe ibaho neza ni ikipe ihemba neza ni ikipe ese wa mugandi wazana no umunyamahanga bakamujyana kumuryamisha ishorongi ariko agakina imikino y'ufite na itense na bari n'umuntu azajya kujya guhura na monastire mukubiti nuvuga ngo style ya mavubi ni style style ya APR nuvuga ngo cup uzazibera muri nako imyitozo yayibera muri camp mu Rwanda igakina n'amakipe yo mu Rwanda n'ubundi cyo gihe uri kwitegura kandi ngiye guhangana nabo hanze kandi ngiye guhangana nabo hanze none umva bivuze ngo kuzana abanyamahanga kuri APR abanyarwanda sineme hari ibyo yatanze ntago makana ko hari ibyo yatanze ariko ibyo yagomba gutanga si ibyo yatanze ntago ibyo yatanze ari gutanga ibindi biruse birenzeho umva ngo twabonye amavubi yatanye imyaka 17 ava hano ajya mu Bufaransa akina amafaranga n'amakipe akina amakipe y'abakiri bato ya Zario urumva zato tunamu he barakina urumva agerageza kumva uwo mwuka wo gukina n'abantu batari abene gihugu baje hano bagera kuri finale baje hano bagera finale n'igikombe bari kugitwara ariko kumbwira ngo ufashe abana bakuriye hano bamwe barakuriye mu cyaro urumva ujya kumuhuza n'umukinnyi bamubwira ngo uyu mukinnyi ahembwe $5,000 by'idolari ahembwe $10,000 amaze gukina Champions League amaze gutwara iyi kipe atwara Champions League zingana yageze muri iyi mikino kuri uru rwego bingana ubwabyo ibyo ngibyo ataranakina nabo ubwabyo bari ikibazo none no kuvuga ngo yabonye experience muri competition wowe ufashe Casemiro avuye muri Mukura ufashe Ruboneka uvuye muri Muhanga sibyo na Baka uvuye muri Bugesera urabazanye uvuze ngo ajye gukina mu Monastir ubajyanye ishorongi bakoze imyitozo yego barariye bameze neza ari muri condition nziza baraje bakinye na Gasogi na Marine bari kwitegura Monastir umusaruro wakitega no uwe so tuvuga ngo na apeniza n'abanyamahanga kuvuga ngo zanyamwe mahanga ntibihagije icyambere karite yabo ni iyihe kuko narezana abanyamahanga kandi buri munsi urayitsinda ufite abanyarwanda nira iki na fande yabo zatirewe ntakemera ntakemera bona abandi ariko nje nemera yuko n'abakinyi baza mu Rwanda mu yandi makipe nje yenda aho ngaho nje yaruko mbyumva ntago bashoboye cyane agashobora oya karite niba bazazana nka biteze ko karite za APR niba karite APR isazana zimeze nk'izareyo cyangwa izindi kipe kizera ko ari APR ishobora kujya muri Yanga ikazana Faisal Sarutoto igatanga $200,000 by'amadolari ikagenda ikazana Bobos bya Ruhanga hariya muri Vipers ikishyira $200,000 by'amadolari kuko niba APR muri 2012 yarishyuraga Karekezi Olivier $5,000 by'amadolari abantu babyumveneza yivu muri 2012 turi muri 2022 hashize imyaka 10 APR FC yahembaga Karekezi Olivier $5,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi so bivuze ngo icyo gihe ubwo bushobozi bwari buhari aho bwari kubye kuko igihugu igihugu amafaranga ntiyaguze n'abanyamahanga seti ari kintu abantu tugomba gusaba APR ni itandukanye kurera u Rwanda no gushaka insinzi mu mikino mpuzamahanga ni ukuvuga ngo kurera u Rwanda harimo ibintu bibiri kurera hagira ikipe imwifuza kuko ari inyungu z'igihugu uramurekura agende kano kanya mangwende yaragiye sibyo cyari umukinnyi mwiza kuri gatatu ugatagomba kugenda Jihad yaragiye cyari umukinnyi mediateur mwiza tugomba kugenda ariko niba APR ku rwego rwiza ibaze Jihad baguhe bangahe hariya iriya kontra ugiye gusinya ku mugabane w'Uburayi niba 1,000,000 bingana niba koko atari ukurera u Rwanda kuko twaravuze ko
abanyarwanda yakoresheje ntago bari bo beza mu banyarwanda ariko nabo yagize bakaba beza yarabarekuye baragiye nyine n'ibyo tuvugwa ni muri rusange abanyarwanda rapere yakoreshaga sibo uvuze ngo ikipe panga 11 abanyarwanda beza sibyo urasanga bose batari muri rapere harawe yarekuye bajya hanze hari nawe ndabona n'abandi bari mu Rwanda bakina mu Rwanda mu zindi kipe so nicyo twavuga rero tudusoza tunafata umwanzuro kuno kuri no waheba umunyamahanga 10,000 warare kuye mu nyarwanda ugiye guhemba mu bubiri igihumbi 8 icyo gihe nawo uzamuzana nawo uzamugumi aho oya uwo munyarwanda wakabaye gucika ageze ku rwego rwiza uzamugumana cyane kuko n'iyo nari mvuze ngo niba pe afite ubushobozi bwo kwishyura miliyoni 5 karekezi sibyo nabambuye tubite nabande muri 2012 na papi fati nabacikwe pa musoya ibishyira 4,000 by'amadolari ntago ubu ngubu 2022 na pe bayishinjaga bakayishinja ngo ntirekura abakinnyi ariko bisigaye barekura ubu irabarekura ariko ni ikibazo ku ikipe bitewe n'icyo numva ishaka n'icyo numva ivuga ko ishaka kuko niba usenye ikipe yawe umwiza urimo bakabara mujyanye uburi ikipe yo kugurisha ntabwo uburi ikipe yo ya competition yes ubwo rero bahitemo kugurisha no kugumana abakinnyi beza kugira ngo bitware neza ikingenzi cyarigiye ari nuko umufana wa PL akeneye kumenya ngo abanyamahanga bazaza byanze bikunze bazaza ahubwo wenda uburyo bazazamo na n'uburyo nyine n'ibyo bizakorwa n'ibyo bizakorwamo n'ibyo tutaramenya kuko na chairman urya bisobanuye urumva akavuga ngo izo tsinwa ngo tuzabareka ndizera ko urya bivuzemo byo kuvuga ngo bazajya bahita bagenda atari ko bizakorwa kuko ntabwo binashoboka yes kinyenzi rero ngo n'icyo ubwo ni ibintu bibiri icyambere ni bya deal ibwo biri mu biganza bya FIFA n'izacu rubanze apera kiza abanyamategeko bayo na deal afite abi n'ukuburana uzatsinda undi ugaza ababurana ari babimwe bayigiza nkana ubuzatsinda undi bwe azatsindwa nyine igishyire byo agomba kwishyura icyakabiri kuri APR nuko mwumvishe ko ni namukawe isohotse izakoresha abanyamahanga tazo mubari ni babiri ni batatu ni bande ariko bazaba bako bategereje igisuzo cy'umutoza ntago yavuze uwe mutoza wabo bafite umusigire none se harundi mutoza Ben Musa niyo se yavugaga ngo ni uzayigoza ntagaraba uzabuhari icyo gihe ubwo ni uzabuhari ubwo ni ugomba kugira yes ibyo ngibyo ni byo byo muri APR twavuga rero kuri uno munsi ndumva wenda twafata telefone nk'imwe Yves kugira ngo tuze kumva icyo abantu batangaza Yongwe TV hano hello yes witwa nde uhagana he komera cyane inabashira igitezi igitezi ni mu kare karere mu kare ka Karongi ehe wihuta cyane igitekerezo cyawe kubyo twaganiragaho ngo byo ni yajya nkubaze Ese koko APR izazana abanyamahanga naga muri kutubeshya nkuko munya mutubeshya Ariko se wumva ikinyarwanda Ndacyumva se kabisa None se wumvishe interview ya chairman wa APR nayumvise None se wumvishe atabyemeje Ya nge nayo karukuno bajya tubyira ibintu ne babikore Kandi umuyobozi yabyivugiye natwe niyo mpamvu twashimye interview ye APR naga gitangaza None se koko aruvumba nageze i Kigali Turaje tubigeho twaje tukwereka amashusho Sawa urakoze cyane Ndakwemera So apo apo. Yebani no kukure buri kucyango. Asante sana. Eh. Sawa. Ako byumva jamaje yishima. Eh arishimye ariko yashimye n'Imana. Waje navuga yatishije cyane je yishije. Sawa sawa. Umushibishe. Ehe. Kwakira undi umwe? Kwakira undi umwe kugira ngo tujye kuri Eritien Zinga Ruvumbu abantu ndabona ari benshi babigoye. Halo. Alo. Yo atimwe rewe neza cyane se kuko ako no mugabo arutuje ngese koko ngo ngwazaza kandi yabyiyumviye. Isi yabyiyumviye se? Utaramo naga gakurikiranye ibintu neza. Ahubwo reka tubiveho telefone zo ni nyinshi. Tujye kuri Ancien Zinga Ruvumbu umuntu bita Jojo ahita dufasha twereka ko mukanya ku isaha isa 12:50 twinjiye mu kiganiro hashize iminota 10 yageze i Kigali. Akaba rero ari umukinnyi wamenyekanye cyane makipe nka Vita Club amakipe nka Darling Club Motema Pembe muramubona rero Eritien Zinga mupira w'umweru ni kabutura kabisa yarari kumwe na Matic kare yari umuherekeje kabisa amubonye Nzinga ko hageze tentire ntagara iterekamo ariko ubwo nayo araza kwishyiramo abareye bimeze bite mwamubonye uwitwa Ruvumbu ko hageze ese ko retide yaba yikubise agashyi cyangwa se ni Ruvumbu utari buze kugira cyamarirariyo ubusa ikingenzi kinahari nuko arahageze Nzinga Ruvumbu wari umaze igihe avugwa cyane asesekaye ku kibuga cy'indege asesekaye ku isaha isa 12:45 yari yavuzwe igihe kirekire
ese koko yabaje ku umucunguzi wa Rayo ese koko yabaje kugira icyo afasha Rayo Sport kwigaranzura bakiba bayo bayinaniye muri no mwaka arimo gasogi wayikubise Kiyovu Apeli ndetse no kuba yatwara igikombe cya championa ivyo nabyo nibyo kwibazaho je scouting y'ikipe yo gaza kudana ku yanyu mashusho ubushize asinyira Rayo Sport ariko iyo niyo video iha ya SSK mu kanya gato akigera mu Rwanda uyu mukinyi tumuza ava mu Rwanda mwiza nta kibazo ariko ikintu scouting ibimaze cyangwa abantu bakurikirana abakinnyi bagurira ikipe abakinnyi ni ukumenya ngo umukinnyi tumuguze yari muri iyihe condition ese umukinnyi nta mvune afite ese ubundi yakinaga ese yakinaga igihe aricyo ntiyakinaga yakoraga imyitozo gusa ariko se kuki yakoraga imyitozo gusa ese ni ubushobozi bwe buri hasi ese niye mpamvu amaze iki gihe adafite ikipe cyangwa se iyo yari yabonye kuki itamukinishije ese nta mvune afite nyine ibyo ngirije nabyo bumva urumva niba babirebye koko uyu n'umukinnyi mwiza ariko hari ikintu hari amakosa aho rayisubiramo seti ni ukuvuga ngo uyu mukinnyi turamuzi ko ibigaragara ni umukinnyi ukuze sibyo ukuze championnat yacu yego ntago ikeneye abakinnyi bitewe n'urwego iriho babakinnyi bamaze ku cyangwa se ngo bakiri bato ngo bazazamukira hano ngo bakurire hano n'abakinnyi bashaje bashobora kuyitera nk'uko haruna tubona kuza kaza agatera ukabona n'umukinnyi cyane kanarusha na benshi mu gihe muri yanga byamunaniye no muri simba bimaze bavuga batarakuze akaza hano agatera ariko n'ukumenya ngo ese ko umukinnyi tumuzi mu mateka kuko amateka ni iki amateka ni ibintu biba byararangiye umukinnyi yitwaye neza mu gihe cyashize sibyo ubu ngubu ari kwitwara gute ubu ngubu baraza kudufasha kuko abakinnyi barasaza Cristiano Ronaldo mu myaka ishize yari afite ibitego 18 mu mwaka washize urumva champion irangira ubu ngubu bamukishi imikino yaramaze gukina amaze gutsinda ibitego 2 abantu bakibaza yabaye iki ibyo rero ni ibintu bakwitwaye rero kwibazwaho ariko ikintu niba scouting ya Respo itongeye gukora amakosa nka imaze imisi ikora byaba ari ibintu byiza yes nibyo rero iyo niende ni video y'ubushize bwo yasinyagana na Kevin ariko Kevin ntawe harari hanze ubwo ni ruvumbu yageze mu Rwanda video mwayibonye yamukanya ahubwo wenda twa no gutegeza tukareba amugana ko warubivuze uvuga utese koko ntibazanye izina nabonye inama rwa dukunda amazina wavuga ngo Diara Diara ni abantu bakamwakira Piero abari baramuza ukuntu bamuguze ejo bundi akaza akabaho. Baguze rwatubyari mu mvundo. Ese koko ruvumbu ari kinshasa? Nuko desempe itamushakaga. Nuko afite club itamushakaga. Cyangwa wenda nuko ari cyo batamubonyemo. Uretse ko n'urwego rwa champion yacu nabonye ruri hasi ari umukinnyi aza atarakinaga. Oya je kudakina byo turabibona ibyo nabivuze. Ariko umukinnyi ashobora kuba ataravunitse koko. Ariko kumuzana atarakinaga. Ni risque. Oya akaje n'umutoza mwiza ariko umuntu afite impano karemano uranga haruna nago bisaba yuko ariko naruvumba afite impano karemano nyine byo nikubwira impano karemano twarayibonye arayifite ahubwo no kwibaza impamvu yicaraga atabonaga ikipe kandi afite impano karemano nta afite ibibazo by'imvune ubwo none bamushakiye n'umutoza ugomba kumuryaza none se baramuzana mu ikipe yose asubiye inyuma ari wizamu buriya Rayon Sports ifite n'ibibazo byinshi ikibazo atari ikibazo cy'umutoza utari n'abahari ubona batari muri forum ntarifite niba rero umukinnyi adakina akaba adafite n'umutoza ushobora kumuzamurira imikino cyangwa se match fitness ntakinnyi yaje yes ngari gukorera ibya Rayon Sports n'umukinnyi wayo ruvumbu wamubonye Yes. Buriya ese ruvumbu aje gukora iki muri Rayon cyangwa ni wabantu baje kurya amafaranga muri Rayon. Witwa ndwere ahagana he? Banye te kondo cyo mfiri gitezi. Igitezi? None se ufana iyi ekipe. Ngewe mfana Rayon Sports. Niba abajura baje kwiba Rayon cyangwa ni abantu baje kugira ngo. Natwe niyo dutegereje kubona ikibuga. Kandi tegereje turebe ikibuga nicyo kizatubwira. Bagomba muri Rayon. Bagenda bagombaga kujya muri Kiyovu bakakoramo ba OP bakabazana ko tubaze. Sawa sawa urakoze cyane. Abo ni abajura bari kuza kwiba. Sawa sawa. Yabona kibazo ariko aperi mumbwira abanyamahanga igiye kuzana muzabitete ngo bwedere mu batubyire sawa sawa abo se urabona uzayishobora yaga kubitishaga abanyarwanda niza n'umunyamahanga bizagenda bite uri kubona ni ikibazo nyine none se nimba rubare kuzana abasaza kandi twebwe none uwo bari yes
Yes, ngibyo rero warakuno mugaba nanseke. Ati se niba abantu baje kutwiba. Wende ubwo bayavuga niba tarabure bagiye baza bakamenya. Ibyo nyo ibyo ariko uvuga mugaba ku rundi rumwe n'ibyuma. Halo. Ubwo kwiba yenda. Witwa ndore hagana he? Amazina ni senga ngiro bavu. Ni igitekerezo cyawe twibuta vuba ruvumbu wamubonye. Namubonye. Ariki igitekerezo cyanjye bose bareye bose baratwiba. Kuri ya kamera koko ndi babuzizi. Ariko byararangiye reka turebe ibihari. Ariko turebe ibihari. Reka dutegereze turebe buriya araza kujya muri test medical barebe niba uko ameze mu bijyanye n'umubiri. Sawa sawa. Zitari ikintu kimwe. Ni sport ni ikipe ikomeye. Urumva. Ntabwo ari kuzana ba bantu bashaje. Barekuye. Buriya reka nkubwize ukuri ashobora no kuza koko agatanga n'umusaruro. Ariko njye ntagomba mbifite amahirwe ntago bari hejuru. Cyangwa Ruvumbi yari businye kinini n'amezi atandatu. Ashobora kuza agasinya amezi atandatu. Nubwo ngo Rayon Sports ikosi imaze iminsi ikora. Itede amaze iminsi akora. Arimo ararwana na pressure agakemura ikibazo nabi. Nubwo ngo pressure ariho yo gutwitwara neza iri gutuma akora amakosa atari ya ngombwa. Nubwo ngo bari kuvuga ati dufite umukinnyi witwaga Diarra aho witwaye neza mu muzani. Kamara. Dufite Kamara waciye hano yarabitsindaga. Uvumu ngo yigeze kubitsinda. Nibitayeho ari kano kandi niba asigaye ari umushumba cyangwa ari kinyarwanda baramuzanye. Piero yaraje ari mu mvune baramugara. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu byiza. Hari umugabo waruvuze nubwo yenda ashyizemo akantu k'ubujura k'ibisambo. Ariko hari akantu yaravuze ngo dufite abakinnyi mu yandi makipe. Wagenda ukaguramo ari kwitwara neza tuzi turi kubona muri shampiyona yacu. Kuki utagenda ngo uzane uwo mukinnyi uri ku rwego rwo hejuru w'umunyamahanga muri iyi shampiyona uri gutsinda ibitego ngo aza kwatakira. Kujya kuzana umukinnyi utazakina wazaniye n'umumanajeri ukubwira ngo uyu mukinnyi ngo yitwaraga neza. Wagiye ngo unamurebe. Niho utaranagiye ngo muri 2002 ngo yize gukina. Ngo nako muri 2000. Ugasanga muri 2000 ashize imyaka 8. Paul Weir twabonaga highlights za ryari. Zakira cyane. Ibyo rero ni ibintu. Utekereza ukibaza abantu bakora scouting mu makipe yacu batekereza iki babibona bate ubundi wa mugari si ukuzana abarwayi mu bitaro kurusha uko uzana abakinnyi mu ikipe rero bave muri icyo kintu cyo kugendera ku bintu ngango uyu mukinnyi ngo ni Ruvumbu ngo yitwaye neza nge ntabwo nshobora kudari ku ikibuga niyo mucamanza wanyuma ariko nanone hari amasezerano abagiye gusinya bazajaje ngo baramaze kumusinyisha usange Rayon Sports mu mvune yari ifite eshanu yongeyeho n'indi ya gatandatu. Yes. Nizere ko babitekereje neza. Nibyo uwanyuma noneho tuhita tugana ku mugabane w'Uburayi. Halo. Witwa nde uri hagana he? Ka Pascal Abarurema. Aba no Nyagatare. Ezinga Ruvumbu. Aje gukora ibintu byinshi nta kibazo. Ni umucunguzi. Urabona hari icyo azahindura muri Rayon. Urakoze cyane. Katwihute tujye ku mugabane w'Uburayi iminota yadutwaye. Ive ikipe ya Chelsea ku mugoroba yakinaga n'ikipe ya Bournemouth kuri Stamford Bridge ku kiraro Grand Potter nyuma y'igikombe cy'isi yagarutse abona amanota atatu. Yabonye amanota atatu. Imwe mu makipe ubona ko yari ifite byinshi byo kwereka abakinnyi. Niyongera ngo iyi Premier League nta nubwo iradesova abantu cyane cyane ku makipe ari mu rugo. Amakipe menshi akomeye ari mu rugo yagiye yitwara neza. Nk'uko ejo twayivuze babyita Boxing Day. Bo baba bategereje impano, iyi ni impano ikipe ziha, cyane cyane nko ku mugabane w'Uburayi ibintu bya za Noheli n'ibiki biba biri ku rundi rwego. By'umwihariko nk'ahangaha mu gihugu cy'Ubwongereza mu Butaliyani, ahantu hariya biba ari ibindi, ntabwo ari nk'inaha, yenda twebwe bitewe n'iki byose. Ariko hano hari urundi rwego, ni ukuvuga ngo iyi mikino ubundi bakubwira yuko ibimeze nka finale ni imikino amakipe yose agenda gukina ari ku gitutu cyo hejuru avuga ati tugomba gutanga akado ku bakinnyi. Ikindi kandi hashize n'igihe shampiyona zidahari gutangira utakaza bya ibyo byari akarusho byo kuvuga ngo ese tugarutse dute. Ese abantu uko badutekerezaga tugomba kubihinda cyangwa tugomba kongeraho. Yes. Nibyo Chelsea yakoze, abona ko iri gukina neza.
ni ikipe abona ko ubita Jorginho ari kwitwara neza mu hagati sigaye hari yakora imyitozo of course ikipe yo y'ugo butaliyani nigeze kai hafa tigira ngo amubonye yarameze neza atsinze igitego Mason Mount yagarutse ameze neza wenda Chelsea tuzagira umwanya uhagije wo kwiganya no kubijyanye na na direction technique yawe n'ibyo barimo barakora bijyanye no kubaka ikipe abafana ba Chelsea nabonye kabisa uyu muherwe bita Todd Boehly nyuma yo kuzana umugabo bita Vivian akaba ari sport director bavanye muri Leipzig hari ibiganiro bihari by'abakinnyi mu ragenda bazana bakiri batoya biragaga ko ari ibintu byinshi arimo arubaka umutoza Graham Potter bahaye imyaka 5 so ikipe iri ku mwanya wa 8 si umwanya mwiza ariko biragaga ko ari ni ikiragano gishya cy'umuherwe mushya ni projet nshya umutoza mushya so ni byinshi byo kuzaganira kuri Chelsea byo byarize tabureka tujye no kuri Manchester United nayo ku mugoroba Everaye itsinze ni ibintu byose byari no ngo ni ibitego bitatu clean sheet ni ibintu byiza cyane bujya kuri ekipi itsinze ibitego bitatu ikanabona clean sheet kwaba itinjijwe nabyo nko twavugaga n'umutoza nyine Erik ten Hag uri muragerageza kubumba ibintu bishyashya gukreya atmosphere cya imikinire mishya philosophy cya muri Manchester kuko yahawe byose mu biganza bye abayobozi baramubwira bati ubutishimiye agomba gusohoka ndetse n'ubushaka ukamuzana nkuko twabonye no kuri Cristiano agenda yagaragara ko byose biri mu maboko ya ten Hag kandi ikipe yabo yagendeza gahoro gahoro muri no minsi ikipe igomba kuba yakiye kumutoza umutoza nawe akaba yubakiye kuri projet ikipe projet ikipe yahaye umutoza ni ukuvuga ngo iyo umukinnyi adafitinga muri projet z'umutoza muri no minsi umukinnyi abigwamo ariko nanone iyo umutoza projet ye bigaragaye ko ibyo bamuhaye bitari guhura na resulta ari gutanga umutoza abigenderamo so nibyo ubona Manchester irimo irakora Manchester ngira ngo muri no minsi twabivuzeho ikipe kugura abakinnyi bo basitari birimo birahenda urajya kugura umukinnyi witwaye neza muri championat runaka ugasanga ari guca miliyoni 100 uzagura abane batanu se ntago bishoboka rero umutoza bijyanye n'ibyo ashaka kubabwira azana abakinnyi be abakinnyi yumva ko bazafitinga mu byo ashaka Cristiano Ronaldo ikosa yenda byo ngiye sinjye kubyanalizaho cyane ariko umutoza yakoze ikosa ryo kumuzana atabanje kumenya niba azafitinga muri system kumurekira Manchester atabanje kumenya yuko azafitinga muri system ariko nanone ntago ryari ikosa kumwirukana byabaye ikosa kumuzana ariko kumwirukana kuko nandi mahitamo yari afite seti ibyo byaramufashije ubu ngubu urabona ko Manchester ni ikipe y'abakinnyi bari bamenyeranye bari gukora nka ekipe yenda bahuye n'ikipe nayo ifungura ariko bahaye bya resulta nziza uyu munsi Rashford ari ku rwego rwo hejuru yes ni Manchester tuzabishyisenguraho wenda twana umuswa twaganiye kuri APR cyane ati na nizo zindi zo mu Rwanda ejo wenda twagira umwanya waje kugana kuri Premier League kuko no mugoro hari imikino yindi itegerejwe abo twasoreza ariko nabonye hano benshi batusabye ko rundi twatugiye kuva mu kiganiro ko ikiganiro cya Baraka chairman bata hari benshi batakibona kandi nabo twana gikinyo cyose sinzi rero abantu badusoje twagisigamo noneho abantu kugira ngo bakomeze baze gukurikirana wenda birambuye kuko cyari kigano hafi cy'umota 10-15 hari abo twatangiye batakibonye cyangwa se batakeneye kucyumva byo byakunda niba byakunda ubwo no kwanza tukabishinzwe yes ubwo oya ubwo reka kidusigiye iminota mike ubwo iminota niza gukunda baraza kucyumva cyose sibyo noneho ubwo kugira ngo wenda n'abantu ko dukorera abakunzi bacu abafana bacu aba babidusabye rero kugira ngo bumve icyo uwo muyobozi yatangaje nawe uri twebwe saa 2 zageze saa 2 n'igice ni amakuru kuri Yongwe TV twebwe nawe ku munsi w'ejo saa 1 sport nakagaruka kuva kwa mbere kujya kwa gatanu kama kawa ejo kabisa biravuga ko n'umukinnyi mushinga ashobora kuwasesekara muri leyo ese ni Youssef ese ni nde so ubwo rero naje saa 1 kugera saa 2 z'umugoroba mukomeze kugira ibihe byiza.